akaba rero yitwa Bagweneza Kate. Uyu rero akaba ari we natoranyije mu bari benshi batuye muri runo Rwanda rwacu. Ni umwari utamwengeraga mwayibonye, useka amasara agaseseka. Ni ikibasumba, ni ingenzi mu buzima bwanjye. Iyo abantu bakundana, abantu bakagira ibyo bumvikanaho, kuba umugore n'umugabo nicyo kiba gisigaye. Ubu rero twebwe twamaze kuba umwe. Tugomba gushaka inzu nini yo kwimukiramo. Iyi nzu twazayihereramo umwuka twese pe. Ni amafaranga menshi. Yonyine ni inzu yo kuvuga. Ntabwo ishobora kujya munsi y'ibihumbi bine. Gute umuntu agukoresha ataguhemba, yumva ko imiryango yanyu ibaye hibye. Akureba ukuntu uyu mwana amaze kuba. Nta kibuno amashereka, noneho ureba njye ukuntu amaze kuba. Ubu nkanjye mwene ingofero. Filibere nakurikira. Umubwire utarashaka amafaranga ye bitarenze iminsi itanu. Ubu kamaze kubagirwaho n'agakwiye gusa. Ntabwo ari indaya rwiyemo. Indaya igiye ikabyara. Ikananirwa no kurira umwana we kugeza ubwo ipfira mu ntoki. Bisaba kugaruka Filipe. Utashaka kumwana mu bwonko. Ariko urabizi ngiye gusubira gucuruza. Andika nawe ibintu bigira risike nyinshi. Ariko nta makuru ya Kate. Byashoboka ko ejo polisi yafashe abantu benshi. Basanga baramufashe. Kate.